Munsi, buri saha, uruwo kwizerwa. Mwahaguruka gato. Uruwo kwizerwa, uruwo kwizerwa, buri munsi, buri saha, kwizerwa. Yesu we, uruwo kwizerwa, uruwo kwizerwa, buri munsi, buri saha, uruwo kwizerwa. Ni uwo kwizerwa uwo mwami, uruwo kwizerwa, uruwo kwizerwa, buri munsi, buri saha, uruwo kwizerwa. Hari inshuti nabonye isi, inshuti idahana amakuba. Hari ijambo yambwiye riremamo ibyiringiro, nkakomezwa mu mutima. Abari ku manywa, abari nijoro, inshuti idahana mu makuba. Hari ijambo yambwiye ko azaza kutujyana, twibanire nawe mu mahoro. Abari ku manywa, abari nijoro, inshuti idahana mu makuba. Hari ijambo yambwiye ko azaza kutujyana, twibanire nawe mu mahoro. Amashyi yacu ku mwami. Haleluya, Imana ishimwe. Umva, ku musozi Gorigota Yesu yarirahiye ati: "Byose birarangiye." Oh, isi ihinda umushitsi kubw'ijambo ry'uwankunze, kunesha kwanjye kwarabonetse. Yes, umwenda ukingirije ahera watabutsemo kabiri, abatindi duhabwa imbabazi. Oh, uwasimbuye ibitambo ivuze indahiro nziza, kunesha kwanjye kwarabonetse. Haleluya, umwenda ukingirije ahera watabutsemo kabiri, abatindi duhabwa imbabazi. Yo, uwasimbuye ibitambo yivuze indahiro nziza, kunesha kwanjye kwarabonetse. Amashyi yacu ku mwami. Haleluya. Imana ishimwe. Hey. Hallelujah. Praise the Lord. Abatambyi bari bashoreye ibitambo byo gutamba ngo batambire ibyaha by'abantu. Yesu avugana ijwi rirenga ati: "Byose birarangiye, kunesha kwanjye kwarabonetse." Haleluya, umwenda ukingirije ahera. Yavutsemo kabiri, abatindi duhabwa imbabazi. Oh, uwasimbuye ibitambo yivuze indahiro nziza, kunesha kwanjye kwarabonetse. Imana ishimwe. Umwenda ukingira ahera watabutsemo kabiri, abatindi duhabwa imbabazi. Oh, uwasimbuye ibitambo ivuze indahiro nziza, kunesha kwanjye kwarabonetse. Amen, haleluya. Hari ijambo nasomye hariya, umukozi w'Imana arimo kwigisha, munyemerere umunota umwe gusa. Muri hariya muri Yesaya 61, niba ari umurongo wa 4. Yeah, nibagiwe amarineti yanjye, ariko but hari ahantu havuga ngo yantumye gutanga itegeko. Yes, 61, ku murongo wa 1 hari aho yasomye ngo itegeko ry'imbabazi. 3, ninde uzi gusoma Ikinyarwanda? Mbabarira asome kuko nahakunze cyane. Urakoze ma. Ni muri Yesaya ibice 61, hanyuma umurongo wa 3 haravuga ngo yantumye no gushyiriraho itegeko ab'Isiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, kugira ngo bahere ko bitwa ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Amen. Haleluya. Umva ako kantu nagasomye mu magambo yose wasomye, ariko mpageze mpasubira nk'inshuro 5. Yantumye gutanga itegeko. Ubundi nta gisimbura itegeko. Kambibabwire nk'umunyamategeko, nta gisimbura itegeko. Buriya no mu rukiko ntiyaburana amagambo, haburana ingingo y'itegeko. Kandi itegeko iyo ryasohotse ntabwo barisabira imbabazi kuko rihinduka itegeko. Abarokore manjye. Ni ukuvuga ngo iyo ni itegeko. Imbabazi z'Imana ni itegeko. Umunezero mu cyimbo cy'ivu ni itegeko. Haleluya! Umunezero mu cyimbo cy'ivu. Ngo Imana yaramutumye ngo avuge iryo tegeko yuko azanye umunezero mu cyimbo cy'ivu. Ni itegeko. Mwakire ijambo ry'Imana. Kristo abe umugisha. Yesu ashimwe cyane. Buriya Bibiliya irantangaza cyane. Nasomye ibitabo, ariko Bibiliya irantangaza cyane. Wibwira ko ibintu bizi, hashira akanya ugasanga ntiwari ubizi. Nk'ibyo narabisomye ariko sanze ntari mbizi. Itegeko, ibyishimo mu cyimbo cy'ivu. Bwana asifiwe. Ngo kugira ngo tumere nk'ibiti byatewe n'Uwiteka ngo byo gukiranuka. Bwana tukuze sana. Pastor arakoze. Buriya mujye mwumvira umwuka. Utamuye umwanya ntago wari kuba wumviye. Naje mu modoka ambwira abana mbabaza ngo tubigenze gute. Ngeze aho ngarababwira nti tugiremera. Twari kumwe na mabuko yarari hakurya, we yasengeye hariya Rukurazo kuko niryo torero yabayemo mbere yuko ajya muri Canada. Ariko umutima wanjye urambwira ngo tuze i Remera. Ngeze hano, umwigisha yigisha, ukimara kuvuga ngo turirimbe indirimbo, indirimbo yaje mu mutima ni ijambo ry'umusaraba. Hanyuma umwigisha agiye kwigisha, yigisha muri Yesaya 53, avuga 53, uvuga na 61. Numva turimo kujyana neza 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 neza. Ndavuga ni ibi ngibi ni ikimenyetso y'uko Data wa twese ari kumwe natwe, kandi ndashima Imana ko nkibasha kumva iryo jwi. Nampenda sana. Nari nzimiye mu isayo y'ibyaha, Yesu aramfata aransayura, nubwo nari mubi ya ndushye ndemerewe, Yesu arandura. Ukwiye amashimwe Yesu, imirimo yawe irantangaje. I love you. Hari ibyo unkoreye ntarasenga, undemye umutima mu rugendo. Data, ukwiye ishimwe, urakwiriye, ukwiye amashimwe Yesu, imirimo yawe irantangaje, hari ibyo unkoreye ntarasenga. Mana ishimwe, andemye umutima mu rugendo. Data, ukwiye ishimwe. Himbaza Imana, haleluya! Urakoze Mwami, urakwiriye icyubahiro. Imirimo yawe ntawayirondora. Kristo, your grace is amazing, Lord. Hallelujah. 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 Oh, iyo naniwe arandura, subiye inyuma Yesu arankiza, n'ibyishimo byanjye n'imbaraga zanjye, Mwami, n'igitare nubatseho. Yeah! Ukwiye amashimwe Data, imirimo yawe irantangaje, hari ibyo unkoreye ntarasenga, undemye umutima mu rugendo. Data, ukwiye ishimwe, urakwiriye, ukwiye amashimwe Yesu, imirimo yawe irantangaje, hari ibyo unkoreye ntarasenga, undemye umutima mu rugendo. Data, ukwiye ishimwe, urakwiriye, ukwiye amashimwe Yesu, imirimo yawe irantangaje, hari ibyo unkoreye ntarasenga, Data, undemye umutima. Hari ibyo unkoreye ntarasenga, undemye umutima mu rugendo. I love you, Data, ukwishime, yeah. Hallelujah. Urakwiriye Mana. Hari ibyakoze Yesu, hari ibyakoze, hari ibyakoze Yesu, hari ibyakoze, hari ibyakoze, hari ibyakoze. Erega n'uyu munsi aracyakora. Hari ibyakoze, oh, hari ibyakoze mu buzima bwanjye, hari ibyakoze, hari ibyo ukoze Yesu we, hari ibyo ukoze mu gihugu cyacu Yesu, hari ibyo ukoze, hey! Hari ibyo ukoze Mwami, hari ibyo ukoze mu mirimo yacu Yesu, hari ibyo ukoze, hari ibyo uremye Yesu we, hari ibyo uremye mu mitima yacu, hari ibyo uremye.